anyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, ansubiza intege mu bugingo, anyobora iyo gukiranuka, naho nanyura mu gicucu cy'urupfu, sinzatinya ko ndi kumwe nawe. Nukuri, nukuri, ineza n'imbabazi bizanyomaho, bizanyomaho iminsi yose. Nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose nkiriho. Nukuri, nukuri, ineza n'imbabazi bizanyomaho, bizanyomaho iminsi yose. Nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose nkiriho. Nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose nkiriho. Nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose nkiriho. Oh, haleluya. Nukuri Uwiteka ni umwungeri wanjye, Uwiteka arandinda, Uwiteka azi byose nkennye, azi ibyo nkeneye byose. Ntacyo nzamuburana mufite, ntacyo nzaburana Uwiteka ashobora ku iriba ry'amazi afutse. Uwiteka andagira mu rwuri rutoshye. Turashima Imana yacu, Imana itubereye byose. Data, turagushima ko tugufite kandi ugufite afite byose. Turagushima ko ntacyo tuzakuburana, turagushima ko uri Imana ishobora byose. Icyubahiro n'ikuzo twongeye kubikugarura muri aka kanya, twongeye Uwiteka Imana ko kuzamura icyubahiro twe duciye bugufi. Icyubahiro kibi cyawe, duciye bugufi mu mwanya nk'uyu nguyu. Icyubahiro Uwiteka Imana kikugarukire. Turashima Imana rero ikomeje kuba mu ruhande rwacu. Tumaze iminsi turi imbere y'Uwiteka tuzirikana ko kubaho kw'Imana, presence y'Imana mu buzima bwawe izagaragaza impinduka, kandi impinduka nziza. Kubaho kw'Imana mu buzima bwawe, mu mibereho yawe, mu byawe izazana umugisha. Amen. Haleluya, haleluya. Kubaho k'Uwiteka Imana ku buzima bwawe ni umugisha, kandi kuzazana umugisha. Kubaho k'Uwiteka Imana ku buzima bwawe bizakugira umugisha. Kubaho k'Uwiteka ku buzima bwawe bizatuma nawe uba umuhesha w'umugisha. Kubaho k'Uwiteka Imana, ndasubiramo ngo bizaguhesha umugisha. Nyuma yo guhabwa umugisha uzabera abandi umugisha, kandi uzaba umuhesha w'umugisha. Haleluya, amen.
munyemerere twumve icyo Uwiteka Imana avugana n'ubwoko bwayo uyu mugoroba. Uyu munsi turaganira ku magambo avuga ngo Imana irakugendereye. Haleluya. Imana irakugendereye. Mwibuke ko tukiri muri teme ivuga ngo kubaho kw'Imana. Imana rero irakugendereye, ugiye kubona Imana mu buzima bwawe, ugiye kubona Imana mu mibereho yawe, ugiye kubona Imana mu kazi kawe, ugiye kubona Imana mu muryango wawe, ugiye kubona Imana mu itorero, ugiye kubona Imana. Imana irakugendereye. Imana irakwibutse. Imana ni igihe cyo kwibukwa n'Uwiteka Imana, ni igihe haleluya Uwiteka Imana nawe atagiye kukunyuraho. Amen. Reka dusangire amagambo dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Dusome guhera ku murongo waho wa 11 kugeza ku murongo wa 16. Luka igice cya 7. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 17. Turahera ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 16. Luka igice cya 7 guhera ku murongo wa 11 kugera ku murongo wa 16. Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. 12. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Wari wapfuye yari umwana w'ikinege, kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati wirira. Yegera ikiriba agikoraho, abakikoreye barahagarara bati muhungu ndagutegetse byuka. Uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Bose baterwa n'ubwoba bahimbaza Imana bati umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe, kandi bati Imana igendereye ubwoko bwayo. Amen. Haleluya. Haleluya. Kandi bati Imana igendereye ubwoko bwayo. Uyu mugoroba Imana ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo iguhitaho. Uyu mugoroba Imana iraje ibe mu byawe. Iyi minsi umaze ushaka Imana, iyi minsi umaze winginga Imana, iyi minsi umaze usenga Imana, ntabwo yabaye impfabusa. Uraza kwibonesha amaso. Umuririmbyi niwe waririmbye neza aravuga ngo Mana ngo kugenderera abandi ngo nanjye ntusige. Yari amaze kubona cyangwa yari amaze gutahura cyangwa yari amaze guhishurirwa iby'Imana ikora iyo yahageze. Undi aravuga ngo iby'Imana ikora birantangaza, ntawabirondora uko biri. Undi nawe ati Imana sinzi uko bigenza, ariko icyo nzi ni uko iyo hageze birakoreka kandi biratungana. Amen. Ndagira ngo uyu mugoroba umugoroba wo kugendererwa n'Imana, uwo mugoroba Imana ahagarara akareba ikibazo ufite uyu mugoroba, ahagarara akareba agahinda afite, ahagarara akitegereza ibyo urimo, ahagarara akitegereza, akakwitegereza, akakureba, kandi ntari butambuke atagize icyo bikoraho. Haleluya. Yanyuze aho ngaho atambuka yigendera, anyura hano mu mudugudu batubwira izina ryaho Nayini. Hari ahandi henshi yanyuze ko hatavuzwe. Aha ngaha havuzwe kubera impamvu. Uyu mudugudu wamenyekanye kubera igikorwa Yesu yahakoreye. Haleluya. Yari ahatambutse n'ubundi umudugudu yigendera, yari kuhanyura nk'uko yanyuze n'ahandi, ariko igikorwa cyakorewe aho hantu cyatumye aho hantu izina ryaho ryandikwa rikamenyekana. Haleluya. Ndagira ngo muri iki gihe Yesu agera aho uri, maze igikorwa kihakorerwa kizahasige kashe, naho hamenyekane kubw'igikorwa Uwiteka Imana azagukorera. Haleluya. Amen. Ngo akigera aho ngaho muri ubu mudugudu,
abantu benshi bari kumwe nawe, hari benshi bagendanaga nawe, hari benshi bari bamugaragiye, hari benshi wenda bamushaka, ariko abo bose siko Yesu yabagiriye imbabazi. Ugeze hepfo gatoya ngo Yesu ngo ageze hafi y'irembo ry'umudugudu, haleluya, ahura n'abantu bafite ibibazo, ahura n'abantu bo bari bikoreye ikiriba, bari bikoreye umurambo w'umuntu wapfuye. Uwo mwana bongeraho ko uwo mwana yari ikinege. Yesu yabonye agahinda k'umubyeyi, yabonye umubabaro umubyeyi asigaranye, ngo niwe mwana wenyine yari afite. Ngo maze Yesu abonye uwo mupfakazi, abantu ngo bose bari bamutabaye bamugiriye imbabazi. Ijambo ratubwira ngo Yesu nawe amugirira imbabazi. Haleluya, amen. Ngo Yesu yaramwitegereje gusa, ntabwo yarindiye ko ngo amuririra, ntabwo yaramurebye gusa, aramusoma amenya ibye, amenya ko uwo mwana yari afite ari ifite. Ngo maze Yesu abonye uwo mupfakazi, abantu ngo bose bari bamutabaye bamugiriye imbabazi. Ijambo ratubwira ngo Yesu nawe amugirira imbabazi. Haleluya, amen. Ngo Yesu amugirira imbabazi. Yesu yaramwitegereje gusa, ntabwo yarindiye ko ngo amuririra, ntabwo yaramurebye gusa, aramusoma amenya ibye, amenya ko uwo mwana yari afite ari ikinege. Ikindi amenya ko uwo ari umupfakazi, uwo yarasigaranye n'uwo mwana wenyine, nawe arapfuye aragiye. Yesu ngo aramureba amugirira imbabazi. Haleluya, amen. Yesu ngo agira ate? Amugirira imbabazi. Amaze kumenya ibyabaye, amaze kumenya amaze kumureba, amaze kumugenderera, amugezeho amugirira imbabazi. Haleluya, amaze kumugirira imbabazi. Yesu ntabwo yatambutse ngo birangiriraho, amaze kumugirira imbabazi ntabwo byagiye indeho. Yesu amugezeho ntabwo byaciriye aho ngaho. Yesu amugezeho hari icyakoretse. Amen. Amugezeho hari icyakoretse, amugezeho hari ibintu yakoretse, amugezeho. Wowe turi kumwe aka kanya, wowe uri kumva aya magambo y'Imana aka kanya, Yesu yamaze kubona ikibazo cyawe, yewe n'icyo utamubwiye, ne Yesu yamaze kukibona, kubera ko yakugezeho, kubera ko yageze aho uri, ntabwo ari bugusige gutyo. Yesu yakugezeho kandi yakugiriye imbabazi. Yesu nakugeraho azabona icyo ufite, azabona ikibazo ufite, azabona ingorane urimo, azabona ibigeragezo urimo, ariko ntabwo azagusiga uko. Haleluya, amen. Ngo amaze kubona ubuzima, amaze kubona imibereho, Yesu ngo amugirire imbabazi. Amen. Abwira abari bikoreye bati mushyire hasi, batereka hasi, azamura wa mwana aramuterura. Haleluya, amusubiza ubuzima. Ibyawe byapfuye Yesu agiye kubikoraho, ibyawe biryamye ahantu Yesu agiye kubikoraho, ibyawe wari warihebye ubona ko nta rindi garuriro, Yesu yahageze. Yesu ari kumwe nawe uyu munsi, Yesu yaje mu buzima bwawe, Yesu yaje yabonye ibyawe byapfuye, yabonye ibyawe byarangiye, Yesu agiye kukugirira imbabazi. Haleluya. Dutangira aya magambo tuvuga ngo Imana iyo yahageze iguha umugisha. Twaganiriye amagambo, twarebye isanduku y'Imana igeze kwa Obededomu, amateka yarahindutse, ibyo yari afite aho ngaho bitabwa agaciro, byabonye ubuzima, byabonye agaciro. Igisuzuguro yari afite cyavuweho kubera ko Uwiteka yahageze, kubera ko isanduku y'Uwiteka Imana yahageze, kubera ko Imana yahinjiye. Haleluya. Imana igiye kugera aho uri, Imana igiye kugera mu byawe, Imana igiye kwinjira mu buzima bwawe, Imana igiye kwinjira mu kazi kawe. Imana yabonye ibyawe n'ibibazo bihari, Uwiteka yiteguye kukugirira neza. Haleluya, amen. Ngo Yesu, ngo umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati wirira. Uwiteka Imana aravugana nawe uyu mugoroba ngo wirira. Uwiteka Imana aravugana nawe uyu mugoroba ngo komera. Uwiteka Imana aravugana nawe uyu mugoroba ngo wirira. Araguhumuriza. Hari ijambo riguhumuriza kuko Uwiteka yaje mu buzima bwawe. Hari ijambo riguhumuriza kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Hari ijambo riguhumuriza kuko Uwiteka yabibonye ibibazo urimo n'ibyo urimo. Amen. Haleluya. Twatangiye turimo ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, Uwiteka ni umurage, Uwiteka mbereye byose, Uwiteka mbereye ingabo inkingira, Uwiteka arantunze, Uwiteka ambeshejeho. Haleluya. Ni byose kuri jye, azakubera byose nagera mu buzima bwawe,
azakubera byose. Naza mu buzima bwawe azakubera byose, azakubera umwakira. Ngo amubonye amugirira imbabazi, arangije aramuhumuriza, aramubwira ngo wirire. Ntabwo byaciye aho ngaho, ntabwo byarangiriye aho ngaho. Haleluya. Ngo yegera ikiriba agikoraho. Abikoreye bari bagiye gushyingura, barahagarara. Ibyawe byari bigiye gushyingurwa, ntibyongere ngo bigarukiye aho bigeze, ariko ko Yesu yahageze agiye kubikoraho. Ibyari bitwaye umugisha wawe aka kanya birahagarara, Yesu agiye kugusubiza umugisha wawe. Ibyari iby'umugisha wawe, Yesu yahageze, ugiye kugarurwa umugisha wawe. Ibyari byaribye ibyawe by'agaciro, uyu munsi ugiye kubigarurwa, kubera ko Yesu yaje kuza, kubera ko Yesu yahageze, kubera ko Yesu yakugendereye, kubera ko Umwami Imana yakugendereye. Ndasenga ngo ugira kwizera, ndasenga ngo wizere ko Imana yumvise ibyawe kandi yabonye ibyawe. Agahinda umaranye iminsi, agahinda ubayemo igihe kirekire, amarira warize igihe kirekire, Uwiteka Imana ashobora ngo wirira. Haleluya. Amarira warize, Yesu yakugendereye, Yesu yayabonye, arakubwira ngo wirire. Haleluya. Aje kuguhanagura amarira, aje kugusubiza ibyo utatekerezaga ko uzongera kubona. Ibyo wari warahebye, ibyo wari wihebye, ibyo wabonaga ko byarangiye, ibyo wari wararitse, ibyo wari umaze gukuraho amaso, Yesu arakubwira ngo wirira, arabikugaruriye. Amen. Yesu akugaruriye ibyawe wari wararitse, kubera ko yaje ku buzima bwawe, kubera ko yaje mu mibereho yawe, kubera ko yaje, ntabwo ntasubirayo atagize icyo akora. Ubwo yahageze, ubwo yahigera, ubwo yageze mu buzima bwawe, ntasubirayo atabitunganyije. Ubwo burwayi bwari bwaraguteye ubwoba, ubwo burwayi wari umaze kubona nta byiringiro byo gukira, Yesu yaje, ntabwo ari gusubirayo atyo atabikoze. Twabonye ibimenyetso muri iyi minsi dutangira amasengesho, muri iyi minsi tubaye muri aya masengesho, twabonye Imana ikora ibikomeye, twabonye Imana yigaragaza, twabonye Imana yinjira mu buzima bw'abantu, twabonye ibimenyetso. Haleluya. Twabonye ibihamya. Uyu munsi bene data, nabonye ubuhamya bukomeye bw'abantu barenze umwe, bambwiye ukuntu Imana yabataye kandi ikabagirira neza. Mwene data umwe yambwiye ati, wa mbere yararwaye, araremba, amera nabi, ajya kwa muganga, anywa imiti, mu ijoro yumva birarangiye, yumva neza ntari buramuke. Yamaye bamubwira ati, naraye nkinguye n'umuryango kugira ngo n'abaza batabona no guca umuryango, kuko numvaga ntari buramuke, byibura biboroheye kunsanga mu cyumba aho nari njyana. We yabonaga yari yatakaje ibyiringiro, arambwira ati, ariko nkurikiye amagambo twasengeyemo bwarakoze, kuwa kabiri mpagarara mu kwizera, turasengana ijambo ry'umunsi w'ejo kuwa kabiri, ndisengeramo ndihagararamo. Arambwira ati, uyu munsi igitangaza cyakoretse mu ijoro, Imana yankijije, ati meze neza, ampa ubuhamya ashima Imana, avuga ati, nabonye Imana, nabonye imirimo y'Imana. Ati ariko nari ntangiye kwibaza ijoro ryo kuwa mbere no kuwa kabiri, nibazaga ukuntu ngiye kwisigira abana. Ati bwana buri ndabasize, babaye imfubyi, nibazaga uko bigiye kugenda, ntabyo mbona. Atariko mpagarara mu kwizera, ndasenga, turasengana, dusengera mu ijambo nari nabahaye. Arambwira ati, ubu umeze neza. Haleluya. Ati ubu ndashima Imana. Amen. Ati Imana yangendereye, nayakiriye mu buzima bwanjye. Ati nabonye Imana ikiza indwara, nabonye Imana ivanaho urupfu nari narwakiriye nabibonye. Hari igihe rero Satani akugenderera, akagira ibyo kwereka, akagira ibyo kwembika, akagira ibyo kwemeza, akakwiba, akakunyaga ubuzima, akakwiba ibyo bikagenda ubireba, ukabyemera, ukabona ko nta kundi byagenda. Ariko ndagira ngo ngutangarize ngo hari Imana ihindura ibyo byose ikabikuraho. Haleluya. Imana ikagusubiza ubuzima, Imana ikongera ikakubeshaho, Imana ikongera ikaguha ibyiringiro byo gukomeza kubaho. Haleluya. Iyo ni Imana ikomeye,
iyo mana rero biracyakora. Iyo mana yakoreye ibyo bene data nawe yabigukorera uyu munsi. Urasabwa kwizera, urasabwa kwizera, ugahagarara ukizera, ukabwira Uwiteka Imana uti Mana nanjye ukugenderera abandi nanjye ntusige, ukugenderera abandi Mana nanjye unyibuke, ukugenderera abandi mwami w'abandi. Ubwira Imana uti Mana ukugenderera abandi. Haleluya. Ndashaka kukubona uyu mugoroba, ndashaka kukubona mu buzima bwanjye, aho ufite ikibazo hose ndagira ngo ntaho Imana yacu itagera. Haleluya. Ntaho Imana yacu itagera, nta kibazo gikomeye urimo Imana itagutabara itagukuramo aka kanya, nta ngorane urimo uyu munsi uyu mugoroba Imana yacu itagukuramo, nta burwayi buhari burenze ukuboko kw'Imana itagukiza. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yacu ishoboye byose. Haleluya. Imana yacu ishoboye byose, bizaterwa n'uko uyizeye, bizaterwa n'uko uyemereye. Ntacyo Imana itakuraho. N'ibyo ngibyo ubona byananiranye, ibyo ngibyo wagerageje cyangwa wakubitirije hirya no hino bikanga, ndagutangariza ngo Imana yacu irabishoboye. Haleluya. Ndagutangariza ngo Imana yacu irabishoboye, ndagutangariza ngo Imana yacu ibyo byose yabirangiza, ndagutangariza ngo Imana yacu ibyo byose irabikuraho, birajyana n'uko wizeye. Haleluya. Ndagira ngo mbwire ngo uyu munsi, haleluya, Imana arikije gukora ku buzima bwawe, Imana arikije gukora ku buzima bwawe, Imana arikije gukora ku buzima bwawe. Mfite ibyiringiro ko n'ejo bundi tuzakomeza kumva ubuhamya bw'Imana yakoreye ibikomeye, tuzakomeza kumva ubuhamya bw'Imana yagiriye neza, tuzakomeza kumva ubuhamya bw'Imana yatabaye. Haleluya. Haleluya. Imana yacu iyo hageze birahinduka. Imana yacu iyo hageze ihanagura amarira. Imana yacu iyo hageze iragukiza ikagutabara. Amen. Ngo Yesu amugezeho, aramureba asanga umwana w'ikinege we arapfuye, aragiye, bagiye gushyingura. Amenye ko yari n'umupfakazi. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ku murongo wa 13 ngo amugirira imbabazi, aramubwira ngo wirira. Haleluya. Uyu munsi ndagira ngo nkwibutse ngo imbabazi z'Imana zitashye iwawe, imbabazi z'Imana zitashye mu rugo rwawe, imbabazi z'Imana zitashye iwawe, imbabazi z'Imana ugiye kuzibona. Ugiye kumva ijwi ry'Imana rikubwira ngo wirira, ugiye kumva ijwi ry'Imana rikubwira ngo wirira, ugiye kumva ijwi ry'Imana rikubwira ngo wirira. Uwiteka aje kubyikorera, Uwiteka aje kubikora, Uwiteka kandi arabigenza neza. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngo babonye ibyo akoze bose baratangara, ngo babonye ibyo akoze bose baterwa ubwoba n'imirimo Imana imukoreye, baterwa ubwoba n'imirimo Imana ikoreye aho hantu, baterwa ubwoba n'imirimo Imana ikoze muri ako kanya. Hari imirimo Imana igiye gukora ku buzima bwawe, abantu benshi bazatangare ariko bazamenya ko ari Imana yabikoze. Hari ibyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe, abantu bose bazaterwa ubwoba n'iyo mirimo ariko barangiza bavuga bati iyi ni Imana ibikoze. Haleluya. Ndagira ngo Imana ikwibuke uyu munsi, ndagira ngo Imana ikugenderere uyu mugoroba, ndagira ngo Imana ikugenderere muri uku kwezi, ndagira ngo uyu mwaka babona ko bidashoboka, uyu mwaka watangiye babona ko ari ibintu bisa nabi, uyu mwaka watangiye babona ko ari umwaka w'ibibazo n'amagorwa n'ingorane n'ibiteye ubwoba byinshi. Uhinduke umwaka Uwiteka Imana igiye kubwira ati nkugiriye imbabazi wirira. Haleluya. Maze abazabona imirimo Imana ikoze ku buzima bwawe bazatangare, abazabona imirimo Imana ikoze ku buzima bwawe maze bose bizabatera kuvuga ngo iyi ni Imana ibikoze. Haleluya. Ngo maze bose hatavuyemo n'umwe ababonye iyo mirimo, amen, ngo bose baterwa ubwoba, ariko ubwoba bagize batewe n'imirimo Imana ikoze. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bibatere guhimbaza Imana. Amen. Hari ibyo Imana igiye kugukorera, hari ibyo Imana izagukorera, maze bibatera ubwoba, maze bitume bemera Imana yawe, maze bitume bahimbaza Imana. Haleluya. Ababayeho badahimbaza Imana, abakeresheje Imana yawe, hari ibyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe, maze bafatanye nawe guhimbaza Imana, maze bahimbaza Imana, babishaka bazabishaka, kubera ibyo Imana izuye ku buzima bwawe, kubera ibyo Imana igushubije, bagiye guhimbaza Imana. Haleluya. Ngo maze bose baterwa ubwoba n'ibyo Imana ikoze, ngo hanyuma bageze bate bahimbaza Imana. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Bahimbaza Imana, baravuga bati Imana igendereye ubwoko bwayo,
baravuga ngo imana turayiboneye. Haleluya. baravuga ngo imana iri hagati muri twe, baravuga ngo imana iri kumwe natwe. Hari ibyo imana igiye kugukoresha, hari ibyo imana igiye kugukorera, hari ibyo imana igiye gukora mu rugo rwawe, hari ibyo imana igiye gukora mu kazi kawe, hari ibyo imana igiye gukora mu muryango wawe, maze bavuge ngo imana yabagendereye, bavuge ngo imana yagendereye ubu bwoko, bavuge ngo imana yagendereye umuryango wacu. Hari ibyo imana igiye gukora, hari ibyo imana izakora no mu itorero, maze bavuge ngo tubonye imana muri iri torero. Hari ibyo imana izakora mu muryango wanyu, bavuge ngo imana yagendereye uyu muryango. Bazabivuga kubera ko bemeye iyo mirimo, kubera ko babonye nta kindi gikoze iyo mirimo atari imana, kubera ko babonye ko nta handi byaremwe atari imana, maze bavuga bati imana yabagendereye. Haleluya. Ndagira ngo imana ikugenderere amateka ahinduke, ndagira ngo imana ikugenderere amazina ahinduke, ndagira ngo imana ikugenderere bimenyekane. Haleluya. Baravuga ngo kandi, amen, ngo kandi imana igendereye ubwoko bwayo. Hari ibyabaye bituma bemera ko imana iri hagati muri bo. Hari ibyabaye baravuga bati ibi ngibi nta kindi cyabishobora, nta kindi cyabikora, nta kindi cyatuma biba kereka imana. Amen. Baremera bati imana iri hagati muri twe, bati imana iri kumwe natwe. Ndagira ngo imana ikore imirimo ya yindi izagaragara, bakemera ko imana iri hagati muri bo. Ndagira ngo hagire igikoreka ku buzima bwawe, bavuge ngo imana iri kumwe nawe. Ndagira ngo hagire igikoreka muri mwe, bavuge ngo imana iri hagati muri twe. Ndagira ngo hagire igikoreka, bavuge ngo iyi ni imana. Haleluya. Amen. Amen. Bavuge ngo iyi ni imana ibikoze. Amen. Bavuge ngo iyi ni imana ibikoze. Amen. N'abazabibonesha amaso bazabyature, bavuge ngo iyi ni imana yabikoze. Imana ikwibuke, nikwibuka ntabwo uzasigara uko wari uri. Imana ikwibuke, nikwibuka ntuzasigara uko wari uri. Imana ikwibuke, mbisubiyemo, nikwibuka ntuzasigara uko wari uri. Ibibazo ubayemo igihe kirekire, ingorane ugize igihe kirekire, imana nikwibuka birashyirwaho iherezo. Imana ikugenderere bivuga ngo imana yagendereye umuryango. Imana ibagenderere bivuga ngo imana yagendereye abo muri iyi nzu. Imana ikugenderere bavuga ngo imana yagenderera ku bw'igikorwa igiye gukora. Haleluya. Amen. Cya gikorwa kigaragaza ukuboko kw'Imana, cya gikorwa kigaragaza imbaraga z'Imana, cya gikorwa kigaragaza urukundo rw'Imana, cya gikorwa kigaragaza impuhwe n'imbabazi z'Imana. Ibyo ngibyo, haleluya, Imana ikwibuke maze bigaragara. Amen. Haleluya. Ya Mana izura, ya Mana yashubije umupfakazi umwana we, kuko yabonye intambara n'agahinda yari afite ikamuhoza amarira. Uyu munsi Imana igira ibyo gusubiza. Uyu munsi Imana igira ibyo ikora ku buzima bwawe. Uyu munsi Imana igira ibyo ikora ku buzima bwawe. Haleluya. Uyu munsi Imana igira igukura, uyu munsi Imana ikubohore, uyu munsi Imana ikwibuke, uyu munsi Imana ikugenderere, uyu munsi Imana ibe mu aho uri, igera aho uri. Haleluya. Amen. Mu gihe kimwe Petero aziritse aho ngaho ari muri gereza n'abarinzi benshi, marayika w'Imana aramugendera, amusanga ahari. Haleluya. Aramubwira ngo haguruka, aramubohora, aramubwira ati tambuka. Imiryango irakinguka, aratambuka, abanyuraho bari bamurinze, aratambuka. Icyo gihe abiteguriraga kumuca umutwe no kumugirira nabi, ntabwo bamubonye kubera ko Imana yari yaje kandi yageze ahari. Haleluya. Uyu munsi ndagira ngo Imana igera aho uri. Imigozi guhambiye, ibyo waziritsweho, ibyo waziritsweho, ibyo wazirikiwe, ibyo byose bicagagurike. Uburinzi bukuriho, ibyo byose bikugose, bivuga ngo ntuzatera intambwe, ngo ntabwo uzagera hariya aho bagushyira ngo ntuzahagera. Uyu munsi urahagera mu izina rya Yesu. Izo mbago ziracibwaho, izo mbago zirakurwaho, izo mbago ziravaho, uratambuka uragera aho Uwiteka Imana yavuze, kuko Uwiteka ari kumwe nawe aka kanya. Haleluya. Ibyo byose byagushyiriweho, ibyo byose byakuziritse, ibyo byose byakugose, ibyo byose bigukozaho uburinzi, aka kanya biramenyekana ko ari Imana iri kumwe nawe. Aka kanya biramenyekana ko ari Imana iri mu ruhande rwawe. Aka kanya biramenyekana ko ari Imana ije kugutabara. Haleluya. Maze izina ry'Imana ryogere. Amen. Haleluya. Amen. Imana ndagira ngo ikwibuke kandi kugenderere. Ndagira ngo ikwibuke ugere aho uri. Ndagira ngo ikwibuke ugere mu bibazo urimo. Ndagira ngo ikwibuke ugere mu bigungorane urimo. Ndagira ngo ikwibuke ugere mu bizazane urimo. Ndagira ngo ikwibuke yongere kuzamure. Ndagira ngo ikwibuke yongere guha umugisha. Ndagira ngo ikwibuke yongere. Haleluya. Amen. Ikuzamure mu rundi rwego, ikuzamure mu ntera. Amen. Uko wayiringiye Uwiteka Imana
yongera kwibuke. Uwiteka Imana yongera mu ruhande rwawe. Uwiteka Imana yongera kugenderera. Uwiteka Imana, haleluya, bimenyekane ko ari kumwe nawe. Ni ukuri nanjye ndaririmbana n'uyu murimo ngo Uwiteka akugenderera, ngo kugenderera abandi mwami w'abandi, nanjye ntusige nawe ntawusige. Uko Uwiteka Imana agenderera abandi nawe akugenderera. Uko Uwiteka agenderera abandi akabatabara, uko Uwiteka agenderera abandi akabakiza, uko Uwiteka agenderera abandi akabahanagura amarira, uko Uwiteka agenderera abandi akabazurira ibyabo byapfuye n'abo bapfuye, uyu munsi uyu mugoroba Uwiteka Imana nawe akugenderera. Amen, haleluya. Akugenderere. Uwiteka Imana akugenderera abe mu buzima bwawe. Uwiteka akugenderera abe mu byawe. Uwiteka akugenderere. Presence y'Uwiteka Imana yawe. Amen, haleluya. Ubuzima bwo kubaho udafite Imana ni ubuzima bw'ubwoba, ni ubuzima bwo guhuzagurika, ni ubuzima bw'ibyaha. Bishyirwe iherezo Uwiteka yageze. Aho Uwiteka yageze ubwoba burahunga, umwijima urahunga, kubera ko umucyo wahageze. Ndagira ngo umucyo ugere ku buzima bwawe, ndagira ngo umucyo ugere mu rugo rwawe, ndagira ngo umucyo ugere mu itorero, ndagira ngo umucyo ugere muri iki gihugu, ndagira ngo Uwiteka Imana habe kandi ahagere. Amen. Indirimbo z'amashimwe zongere ziririmbwe, indirimbo z'amashimwe zongere zizamurwe, indirimbo z'amashimwe, kubera ko Uwiteka Imana yahageze, kubera ko Uwiteka Imana ari hagati muri twe, kubera ko Uwiteka Imana ari mu bwoko bwe. Amen, haleluya. Ineza y'Imana, imbabazi z'Imana byongere bigaragara. Ineza y'Imana, imbabazi z'Imana bibabeho. Ineza y'Imana, imbabazi z'Imana bibe ku bwoko bwawe. Amen. Turashima Imana yongeye kubaza. Ndumva hari umwuka, ndumva hari imbabazi, ndumva hari presence y'Imana ahantu. Ndumva hari Imana iri mu kuza yegera ubwoko. Ndumva hari Imana iri mu kuza idusanga. Ngo Yesu nawe yahanyuze yigendera, ariko bageze ahabona nabo ko babarimo. Ndagira ngo uyu munsi Uwiteka Imana akwibuke, akurebesha amaso y'imbabazi, akwiteho kandi akugirire neza. Uwiteka Imana akurebe, asanga uko babarimo. Imbabazi z'Uwiteka zikureho. Ubane n'Imana mu buzima bwawe. Uwiteka Imana nahagera hari ibihinduka. Uwiteka Imana nahagera biramenyekana. Uwiteka Imana nahagera ibyakubase igihe kirekire urabigenda hejuru. Ibyagukandagiye, ibyagukanze, ibyaguteye ubwoba igihe kirekire, uyu munsi urabigenda hejuru. Ndakwifuriza kubona Imana, ndakwifuriza kumva Imana mu buzima bwawe, ndakwifuriza kugendana n'Imana, ndakwifuriza kubana n'Imana. Imana ibi yawe bwite, ntazagire ikizongera kukwambura Imana, kuko kizakwambura presence y'Imana, kizagukura presence y'Imana, nicyo kizakwambura amahoro, nicyo kizakwambura umunezero, nicyo kizakwambura ubutsinzi, nicyo kizakwambura ibyiza byose. Imana ikubere byose, Imana ibane nawe, Imana ibe muri wowe, Imana ibe mu byawe, Imana ibane nawe ibihe byose. Tujye gufata akanya dushima Imana, dushima Imana kubw'aya masengesho y'iminsi 3 dusoje. Dushima Imana yitwemereye kuza kuba mu buzima bwacu. Dushima Imana ko hari aho yatangiye kubohora. Dushima Imana ko hari imirimo yatangiye gukoreka, twabibonesheje amaso yacu, turabyumvisha amatwi yacu. Dushima Imana ku bw'iyo mirimo iri mu gukoreka, kandi dushima Imana no ku bindi iri mu gukora. Haleluya. Ndumva Imana hari ibyo iri mu gukora aka kanya, Imana hari ibyo iri mu gukora no muri uyu mwanya, Imana hari abiri mu kubohora no muri uyu mwanya, Imana hari abiri mu gukiza no muri uyu mwanya, Imana hari imirimo y'Imana iri mu gukoreka. Haleluya, amen. Hari abari bafite ikibazo gikomeye cyane cy'uburwayi, Imana yabukuyeho. Uburwayi bw'umutwe Imana yarabukijije burundu. Haleluya, turabishimira Imana, amen. Uburwayi bw'umugongo, mu nda, imitsi, byose Imana yabikije. Turashima Imana, haleluya. Turashima Imana kubw'imirimo yayo,
turashima Imana kubwawe bitabaye, turashima Imana kubwawe izamuye mu kazi, icyizere baremeye mu kazi, poromosiyo bahaye mu kazi. Imana turagushimira kubw'ibyo byose, turagushima data ko uciye inzira, turagushima ko uri Imana ikora ibikomeye. Ibi byose turiho turabibonesha amaso, turumva Imana y'Imana data. Byose ntawagushima uko bikwiriye, ntawagushima uko bikwiriye, ariko data aka kanya ubone ko ari akanya ko kugushima. Uwiteka mwami w'abami, nyagora ku ngoma, Imana ikomeye, ni ukuri ntabwo twashobora ntitwanamenya kugushima uko bikwiriye, ariko data uyu umwanya wo kukuzamurira icyubahiro, umwanya wo kugushima kubw'imirimo itangaje ukomeje gukora, umwanya wo kugushima ko turi kukumva hafi yacu. Turakumva data mwami Imana, turakumva uri kumwe natwe, turakumva uri mu buzima bwacu. Nibyo ntabwo bisaba gukora ngo tukumve, ariko turakumva hafi yacu, turakubona mu buzima bwacu, turakubona mu byo urimo gukora. Ibyo turagushima data, rero turakwemereye kandi turakwakira. Komeza ukore ibikomeye, komeza ukize, komeza ubohora ababoshye, komeza ukize data mana, abarwayi bakize mu izina rya Yesu. Imbaraga z'isumba byose zimanuke, imbaraga zikiza zimanuke, imbaraga zibohora zimanuke, imbaraga zikora ibikomeye zimanuke mu izina rya Yesu Kristo. Data ndasenze ngo ugendagende, Uwiteka ugenderera ubwoko bwawe, ababoshye ubabohore. Uwiteka data mana ndasenze ngo ubwoko bwawe bagenderere data mana, ababaswe data mana n'ibiyobyabwenge data ubabohore, ababaswe n'ingeso mbi zose Uwiteka babohorwe nawe. Uwiteka ndasenze nyagora ku ngoma, wigaragaze data mana, abafite umwuka data mana utava kuri wowe, umwuka data mana utava ku Uwiteka Imana, uwo wose turawutesha agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Abafite umwuka data mana wo guhora turawubomoraho mu izina rya Yesu, umwuka w'ubugome, umwuka wo kwica, umwuka wo kunyaga, uwo mwuka turawukura, turawumora ahantu muri iki gihugu mu izina rya Yesu Kristo. Data turasenze ngo imbaraga zawe ziroze ziganza iki kirere gihumanuke mu izina rya Yesu Kristo. Turahumanura iki kirere, turahumanura iki kirere, turahumanura iki kirere mu izina rya Yesu Kristo. Turahumanura iki kirere mu izina rya Yesu Kristo. Umwuka w'urupfu uri muri iki kirere, umwuka w'urupfu uganje muri iki kirere, umwuka w'urupfu utsikamiye iki kirere, turawukuraho, turawukuraho, turawukuraho mu izina rya Yesu, turawukuraho mu izina rya Yesu, turawukuraho mu izina rya Yesu. Imbaraga z'isumba byose zigaragare, imbaraga zishobora byose zigaragare, imbaraga ziri hejuru y'urupfu, imbaraga ziri hejuru y'urupfu, izo mbaraga zitsinda urupfu. Yesu Kristo watsinze urupfu, wowe watsinze urupfu, wowe watsinze urupfu. Aka kanya umanuke uzigaragare mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zigaragare, izo mbaraga zizura, izo mbaraga zikiza, izo mbaraga zibohora, izo mbaraga zitabara, nizo duhamagaye uyu munsi mu izina rya Yesu. Ndazihamagara ku bwoko bwawe data. Ndasenze ngo umanuke ukora ibikomeye, ndasenze ngo umanuke data mana wigaragaze. Data ndasenze ngo umanuke ukora ibikomeye data mana. Abafite intimba mu mutima Uwiteka niwe babohorwe nawe, abafite intimba n'agahinda data niwe babohorwe nawe. Benshi bafite intimba n'agahinda mu gihe nk'iki, benshi bafite intimba n'agahinda data niwe babohorwe nawe. Data ndasenga imbaraga z'isumba byose data mana nizibagereho, ineza yawe nibagereho. Wongere data ubuzuza amahoro, wongere ubuzuza umunezero, wongere ubuzuza ibyishimo. Uwiteka uri Imana ihindura, uri Imana ihindura amateka. Ahari umubabaro n'agahinda ukahuzuza ibyishimo, ubasubizemo ibyiringiro, ibyiringiro byo kubona ibiza, ibyiringiro byo kubaho, ibyiringiro byo gutera imbere, ibyiringiro byo kwaguka, ibyiringiro byo gukomera, ibyiringiro byo kugera aho wavuze, ibyiringiro byo kwinjira mu masezerano. Data ndasenze ubwoko bwawe data mana, bongera bashyigikirwe nawe. Uwiteka ubarengere, Uwiteka abari mu ikorosi ry'ibibazo, abari mu gikombe cyitwa baka, abari muri icyo gikombe cy'urupfu, Uwiteka ukibambutse data, bagihindura igikombe cy'amashimwe, bahindura amashimwe, ubambika imbaraga, imbaraga zo guhindura, imbaraga zihindura, imbaraga zihindura, imbaraga zihindura, imbaraga zihindura. Izo nizo duhamagara mu izina rya Yesu. Data manuka ukora ibikomeye, data manuka ukora ibikomeye, data manuka ukora ibikomeye, bimenyekana
bimenyekane kuri Imana, bimenyekane ko wahageze, bimenyekane kuri hagati muri twe, bimenyekane kuri mu bwoko bwawe, maze bazavuga ngo Imana yagendereye uyu muryango. Haleluya. bavuga ngo Imana yagendereye ubu bwoko, bavuga ngo Imana yagendereye ubu bwoko. Data ndasenze ngo umanuke, imbaraga z'isumba byose ziza zigaragare. Ngwino wiheshe icyubahiro Data Mana, ngwino wiheshe icyubahiro mu bwoko bwawe, ngwino ubane natwe Data Mana, ngwino ugendane natwe Data mwiza, ngwino twiyereke nyabwara ku muntu, ngwino tugirire neza Data Mana. Uwiteka komeza ubuhoro ubwoko bwawe, komeza ukize ubwoko bwawe Data Mana. Ndasenze nyabwara ku ngoma Imana, ngo ufite uburwayi Data Mana bw'amatwi numukize burundu mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'isumba byose zimukoreho. Uwiteka ubanira kandi umugirire neza. Uwiteka abarwara umuyarwaye amaso umukize burundu mu izina rya Yesu Kristo. Bimenyekane kuri Imana. Data ndasenze ngo iyi saha ukora igitangaza Data Mana, iyi saha Data Mana. Uwiteka turakwinginze wigaragaze kandi uheshe icyubahiro. Urakoze Data Mana, urakoze kubikoze, urakoze Data Mana kukoze n'ibyo tuje akanwa kacu, kandi ubikoze kubw'icyubahiro cyawe. Waravuze ngo icyubahiro cyawe ntuzagiha undi. Uwiteka Data Mana bikorere kwihesha icyubahiro, bikore kubw'icyubahiro cyawe Data Mana, kandi bikore Data Mana kubw'isezerano waduhaye. Uwiteka utugirire neza, utwiyereke, utwambike imbaraga, uduhe ubutsinzi, utuneshereze, ube Imana mu ruhande rwacu, maze natwe tukubere ubwoko Data Mana. Urakoze nyabwara ku ngoma, urakoze mwami w'abami, urakoze Data mwiza, urakoze Data nyabwara ku ngoma, urakoze uwera wa Isirayeli, urakoze mwami w'abami. Uwiteka ukomeze kugendana n'ubwoko bwawe, ukomeze kugendana natwe, ukomeze kuba hagati muri twe. Uwiteka Data Mana turasenze ngo uku kwezi kose kwa kabiri, Uwiteka Data Mana tuzagusoze tubona imbaraga zawe, tuzagusoze tubona kugira neza kwawe. Ibyo umwanzi yarateze mu nzira zacu, izo umwanzi yaratuteze imbere, izo umwanzi yaratugotesheje, aka kanya tubitesheje agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Utubere ingabo idukingira kandi uyobore intambwe zacu, utwiyereke kandi twihishurire kugirirwa neza nawe bibe kuri twe, mu izina risumba ry'amazina rya Yesu dusenze kandi twizeye. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha.